Muraho mwese abakunzi ba Trumpet TV. Kuri uyu munsi rero mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Kuri uyu munsi rero ikintu tujye kuganiraho ni ku bantu bakunda ibitabo cyangwa se bakunda gusoma ibitabo runaka. Hari ikintu abantu benshi bagenda bibazaho ni ikibazo kugezana n'ubu isi ikibazaho. Umuntu uwo ari wese hafa akagera ashobora kuba n'iki kibazo akibaza. Ushobora kuba uri umukristu, ushobora kuba utari umukristu, uri uwo mu idini igiye ritandukanye cyangwa se imyemerere igiye itandukanye. Ariko twese icyo duhuriraho ni ikibazo kivuga ngo ese Imana ibaho cyangwa ntago ibaho. Waba uri umukristu nzi neza ko ari igihe iki kibazo wakibajije. Waba utari umukristu uri umuate, umuate ni abatemera, abatemera Imana. Bono aba ateyizime ntago ari abakristu cyangwa se abamizirima nta dini bafite ahubwo bo ni abantu batemera Imana. Waba uri umuate nabo bijya bibabaho byo kwibaza icyo kibazo kivuga ngo nubwo ntemera ko Imana ibaho ese kukundi yabibaho. Rero mu icyo kibazo nange mu bantu bakibazaga. Gusa kubera gukunda gusoma ibitabo no gushaka kumenya mu gihe umuntu afite ikibazo abagomba gushakisha uburyo yabona icyo gisubizo. Hari umwanditsi witwa Eric Emmanuel Stich niwe navuga ngo nagerageje gushaka gukuraho ubumenyi bwo kugerageza kwisubiza icyo kibazo. Ni benshi wenda baba bibaza icyo kibazo namwe nabashishikariza kuba mwasoma ibitabo bye kuko hari ubumenyi bwinshi muzamukuraho. Impamvu navuze ngo uyu mwanditsi Eric Emmanuel Stich nuko ari we muntu wabaye mu buryo bubiri butandukanye bwa muntu wibaza icyo kibazo kuko yavukiye mu muryango w'abate. Yavukiye mu muryango w'abateisme no kuvuga abantu batemera Imana akura nyine ari muri iyo myemerere y'abantu batizera Imana. Gusa igihe cyarageze aza guhinduka yemera kwizera, yemera ko Imana ibaho. Muri ubwo buzima bwe yanyuzemo rero kandi akaba ari n'umwanditsi nk'uko ari umwanditsi mu filozofi, yize filozofi kandi tuzi twese ko ibintu bijyanye na filozofi harimo uburyo filozofi igaragaza isi cyangwa se uburyo isi yabayeho rimwe na rimwe inasobanura neza ko ibyo byose bijyanye n'iby'imyemerere n'iby'Imana ibyo byose ari ibintu bitari byo ahubwo ko ari ibintu biri karemano ariko bitaremwe n'Imana bafite ubundi buryo bisobanura. Ibyo rero niyo domaine yabayemo yabayeho ayiga filozofi ari umwanditsi ndetse navukira mu muryango w'aba ateisme. Igihe cyaje kugera rero ntavuze byinshi kuri byinshi ngira ngo ushaka kubimenya ndabashyiriramo amazina ye hanyuma ushyireho n'icyo gitabo ushobora kujya kugishaka hanyuma ugasobanukirwa byinshi. Ni ukuvuga ngo igihe cyaje kugera we amenya Imana. Mu kumenya Imana rero ngo Imana hari interview yakoze niyo tujye kugarukaho agira uburyo asubizamo ibyo yabayemo. Rero mu kiganiro yagiranye na televiziyo ya Gikristu hari ibyo yagiye asobanura nibyo tujye gutangira tuvugaho. Mu kiganiro rero Eric Emmanuel Smith yagiranye na televiziyo ya Dominique de Belgique yagiye asobanura bimwe muri ibyo bibazo nyine abantu bose bibaza ku kijyanye n'imyemerere. Ikibazo cya mbere bamubajije baramubajije bati kwizera, wowe kwizera, kuri wowe kwizera ni iki? Yatangiye avuga ati ubundi hariho abantu batatu ku isi. Hariho abizera aribo abakristo cyangwa se reka tubite abizera mu madini yose agiye atandukanye, abizera, abatizera n'abatabyitayeho. Ni ukuvuga ngo ni abizera, aba ate n'abategetsi icyo bitayeho. Abo bantu bose uko ari batatu arabafata ababaza iki kibazo kimwe kivuga ngo ese Imana ibaho? Umwe muri abo bantu uwizera aravuga ati simbizi gusa numva cyangwa se nibwira koko ko Imana ibaho. Abaza umuate ati se wowe Imana ibaho? Umuate arasubiza ati simbizi gusa numva itabaho. Hanyuma abaza na wundi utabyitayeho ati se Imana ibaho? Aravuga ati simbizi ariko nta n'ubwo nanabyitayeho. Ni ukuvuga ngo muri abo bantu uko ari batatu bose baravugisha ukuri kuko ikintu bahuriyeho ni ukuvuga ngo simbizi. Mu by'ukuri ikiremwa muntu hari ijambo yakoresheje aravuga ngo nous sommes condamnés cyangwa se nous sommes frères d'ignorance bivuze ngo turi abavandimwe cyangwa icyo duhuriraho abo munyamadini wemera n'utemera icyo duhuriyeho ni uko tutazi hari icyo tudasobanukiwe. Ariho agaruka kongera akavuga ati burya ibintu bijyanye na roho cyangwa se imyizerere ntago bisobanurwa n'ubwenge. Ubwenge ntago aribwo bushobora gusobanura ibyo bintu kuko njyewe ku giti cyavuze ati ngende ndimo ibice bibiri, ndimo igice cy'umuntu ufite ubwenge, ubwenge bubwira ko iyo Imana itabaho bitumvikana, ariko mfite n'umutima umbwira ko hari icyo numva umutima wanjye umbwira
kwemera no kwizera. Kandi uwo mutima nawe umbwira gutyo nawe ntago ufite gushidikanya. Ni ukuvuga ngo ibintu by'Imana cyangwa se ibintu by'imyemerere ntago bisobanukirwa nta hantu bihuriye n'ubwenge. Imyemerere n'ubwenge ni ibintu bibiri bitandukanye bitajya bihura, bitajya byuzuzanya. Uvuga ngo ufite icyo wizera wowe, hari icyo umutwe wawe ukubwira iyo utekereje ukanyishyira mu nyurabwenge, hari ibyo udasobanukirwa ariko none mu mutima wawe hari ibirimo kandi wumva wizeye. Rero ahubwo avuga ko ikibazo kijya gutangira ari uko abantu cyangwa se aho amakimbirane atangira, ari uko aho umuntu atangiye kuvuga ngo njyewe nzi, ngo njyewe ndabizi, nzi neza ko Imana ibaho yambwiye ibi n'ibi, cyangwa se ngo nzi neza ko Imana itabaho kubera ibi n'ibi. Asobanura ko aho ngaho ahubwo ari ko ikibazo nyacyo kiba gitangiye, kuko ni nayo ntandaro y'amakimbirane cyangwa se kutumvikana kuba hagati y'abantu n'abandi, cyangwa se havamo ngo ngende umwemera cyangwa se njyewe sinari umwemera. Kubera ko buri umwe wese muri abo bantu babiri aba ashaka kumvikanisha ko we azi, kandi twe nk'abantu dufite navuga ngo sinzi niba nabyita ngo ni umuvumo cyangwa se umurage wo kutamenya, ntabwo twaremewe kumenya, twabyemera twabyanga. Iyo bivuze asobanura ngo l'homme est condamné à ne pas savoir, ni ukuvuga ngo umuntu mbese yahanzweho cyangwa se yagenewe kutamenya, utamenya byose, wabyanga wabyemera, ufite uko wemera n'uko utemera, ko hari igihe kigera cy'ubuzima kumva hajemo urujijo muri wowe, kuvuga ngo nk'ikiremwa muntu twabyemera twabyanga twaremeye kudasobanukirwa byose. Rero ikintu gituma abantu bahangayika cyangwa se bagirana ibibazo cy'amakimbirane yakise ngo la refi dore certitude, kutemera cyangwa kwiyakira ko tudasobanukiwe byose. Aho niho hanaturuka amakimbirane, la violence. Ni ukuvuga ngo amakimbirane cyangwa se kuba viola akongera akabisobanura ko ari indwara yo mu mitekerereze. Ni ukuvuga ngo njyewe niba nshaka kumvisha ko ibyo mvuga mbizi neza mbihagazeho, kandi nyamara nzi neza ko nanjye ari igihe njya ngera mu ntege nke nk'uko mfite gushidikanya, niho haba ikibazo. Ugasanga abantu barimo baraterana amakimbirane hano batumvikanaho, kuko banze kwemera ko byanga byakunda hari aho kumenya kwacu kugarukira, byanga byakunda hari aho ibyo twibaza tutabibonera igisubizo. Rero Eric Smith abwira abantu yaba twemeraga ko icya mbere ni ukwemera ko turi tutaremewe cyangwa se tutagenewe kumenya byose mu buryo bumwe cyangwa ubundi, tukareka gucirana imanza, tukareka gukirana amakimbirane bitewe n'imyemerere cyangwa imyizerere y'abantu, ntabwo cyakabaye ikintu dupfa, kuko aho ibyo wemera cyangwa ibyo ukeka ko uzi haraho nawe bigarukira kubona ibisubizo. Rero nk'umuntu icya mbere tugomba kwemera ni uko tutagomba kugirana amakimbirane kuko tutumva ibintu kimwe, ahubwo ni ukwemera ko tutageneye cyangwa tutaremewe kumenya byose, niko abisobanura. Mu kindi kibazo bamubajije ku bijyanye nyine n'ubwenge cyangwa se n'uburyo we yamenye iyo Mana, nk'umuntu wavutse akavukira mu muryango w'abateyizime akiga filozofi irimo rimwe na rimwe uburyo Imana itabaho, we ni gute yemeye, yatandukanya gute cyangwa se yasobanura gute ku muntu yaje guhindura imitekerereze kuri we akumva ko Imana ibaho, cyangwa se akumva ko kubaho kw'Imana kuko guhari muri we. Eric akomeza asobanura ko ngo mu bijyanye n'Imana ntago Imana mu bijyanye n'ubwenge ntago tubonamo Imana, kuko Imana ntago ushobora kuyirebera muri microscope ngo yibone, ntabwo Imana ushobora kuyiga mu mibare ngo ni ikintu wenda ngo wakoze imibare myinshi wakarike ngo uzayibone, kandi nta nubwo Imana ari ikintu ushobora kwiga wenda nk'izo za filozofi ngo uyisobanure ngo uyimenye. Imana ntago ari ikintu gifatika, ntago ari nk'ikintu kiri aho ngaho cyagenewe kwigwa cyangwa kuvumbura cyangwa kumenya. Imana ntabwo ari mubwo buryo igaragara, bavuga ko Imana yo ahubwo ifite ubundi buryo cyangwa se izindi nzira Imana igaragaramo mu bundi buryo bwayo. Ariko nanone ibyo byose kuba Imana tutayibona ngo tuyikoreho ngo tuyivumbure mu bitekerezo ntibivuze ko itabaho. Abivuga mu ijambo yavuze ngo l'absence de la preuve ne fait pas la preuve de l'absence, bivuze ngo kubura ibimenyetso by'ikintu gifatika ntibisobanuye ko icyo kintu kidahari koko. Kandi akanavuga ko we ngo Imana ntigeze
ayisoma mu bitabo ntigeze ayigahura nayo mu mashuri yize ya filozofi ntigeze ahura nayo mu kazi ke yakoraga imana avuga ko yahuye nayo mu butayu bubwigunge bw'ijoro bwamuhindukiye umunezero ubwo nubundi buhamya nibijyanye n'uburyo yamenye imana iri mu gitabo cyane cyo ndaza kukibereka uburyo yamenye imana ndivuzeho gato yari yagiye gukina filime ko ni umuntu ukina ibintu by'amateatre aza gutakara mu butayu bari mu butayu hanyuma baza kuhura nawe yisanga ari wenyine mu butayu kandi hari ubukonje bukabije kandi yari yambaye imyenda nk'umutayu haba ubukonje bukabije we yari yambaye imyenda mito kuko batangiye gukina iyo filime ari ku manywa ari ku zuba yambaye utwenda tworoheje nyuma baza kuburana yisanga ari wenyine atakiri kumwe n'abagenzi be butangiye kwira ariburanye mbese abura abagenzi yisanga mu butayu ari wenyine bwije yambaye imyenda yoroheje marigre ko hari imbeho nyinshi kandi noneho mu butayu haba hari ushaka guhuramo n'izo za scorpio ibindi bibazo bigiye bitandukanye we kuri we yumvaga ko ubuzima bw'araho burangiriye yumvaga atangiye kwitakariza icyizere cyo kubaho kuri we yavuze ko iryo joro ryari risa nk'aho rigiye kubera ijoro ribi mu buzima bwe ariko niko yaje kumvira ikindi kintu ibindi byiyumviro niho yahuriye no kubaho kw'Imana kuko abivuga mu buhamya ibyo yahuye nayo uko yiyumvishe nabyo biri muri kindi gitabo cye yabyanditsemo ndi bubereke mugakomeza mukabisobanukirwa gusa tudatinze kuri ibyo yavugaga bwo nyine avuga ko ng'Imana yahuriye nayo mu butayu muri ubwo butayu avuga ko Imana ifite ubundi buryo yo igaragaramo bwihariye no kuvuga ngo rero bivuze ngo ntago umuntu yamenye Imana bitewe n'ubumenyi bitewe n'ubuhanga oya Imana ifite ubundi buryo y'ubwayo igaragaramo akomeza agira ati rero nk'abantu icyo twakagombye kumenya no kumva nuko twabyemera twabyanga twebwe ntago twagenewe kumenya byose cyangwa se kubisobanura gusa umutima wacu wo ufite uburenganzira bwo kwizera cyangwa kwemera ibyo biwurimo uko ibiri mu mutima bitandukanye n'ibiri mu mitekerereze hari n'irindi jambo naryo bamubajeho yavuze ati ngo les questions représentent les ça reste des questions celle de question sans intérêt ou une réponse certaine donc uvuga ngo ibibazo bidafite ikintu bidafite umumaro ibyo bifite igisubizo ariko ibibazo by'ingenzi bifite umumaro ibyo nibyo byenye bidafite ibisubizo atangurugira avuga ati cha kukubaza ati ese ufite ishati yange waba unza hantiri ese waba uzi ahantu telefone yange nayirambitse ibyo ngibyo ni ibibazo byoroshye umuntu ashobora gutusubiza telefone yawe hariya ishati yawe hariya ari kinigi ariko nk'ibibazo bivuga ngo ese ubuzima bufite sense ese nyuma y'uko umuntu apfa ubuzima burakomeza ese koko iyo mana ibaho ibyo bibazo byose ni ibyo bibazo byitwa ko ari iby'ingenzi ariko ni ibyo bibazo bidafite igisubizo aho impamvu yabivuze ni uko kugira ngo yongere yumvishe wowe muntu ko utaremewe kumenya byose kuko akenshi niyo abantu barimo baraburana ibibazo nk'ibyo ntago bibonerwa igisubizo ahubwo bihinduka impaka iyo abantu bajyanye barimo baraburana ku bijyanye n'imyemerere yabo itandukanye wenda niba ari nk'umukristo wahuye n'umumizima bakagira ibyo batemeranyaho umwe agerageza kukumvisha ukuri kwe n'undi akageza kukumvisha ukuri kwe ntago ari ibyo bibazo byoroshye umuntu ashobora guhita aguha igisubizo kigahita kirangira oya birangira bibaye impaka kubera ko twese ntago dufite ibisubizo bihagije buri wese afite uko abyumva ariko nta gisubizo kiri aho twahuza ngo twemezanyeho gihari bivuze ngo nk'ikiremwamuntu dufite icyo kibazo cyo twemere tubanze deja twemere twiyakire ko tutaremewe cyangwa tutagenewe kumenya byose gusa arangiza avuga ati croire avec méfiance ni ukuvuga ngo wowe nk'umuntu uhitamo kwizera icyo wizera icyo ari cyo cyose ariko niba wizera Imana yizerere uyizere n'umutima wawe kandi unayizerere mu byo utayiziho unayizere n'umuntu udasobanukiweho wikwibeshya ngo uzi byose kuko byose ntabwo ariko nawe ntibikubuze kwizera Imana kuko niba wizeye Imana yawe yizerere mu bushishi bwawe yizerere mu kudasobanukirwa n'ubwo udasobanukiye ibyawe byose ariko yizerere no muri uko kutamenya kuko wowe wahisemo kwizera Imana murakoze cyane kuba wakurikiye Trumpet TV tuzongera ubutaha twongera kubagezaho ibindi biganiro ku bijyanye n'ibitabo cyangwa se n'ibindi bintu bijya bitandukanye ngira ngo ariko mbere y'uko dusoza nibutse umuntu utarakora subscribe ni ukuri ntabwo bigoye ni ugukora subscribe kugira ngo ukomeze natwe kudutera imbaraga turusheho kubagezaho bimwe mu bumenyi cyangwa se kubungura byinshi mu byo dushoboye kuba twenda twabagezaho
Murakoze rero yari Ishimwe Vanessa hamwe na Warden the Great.